none inzu mbafitiye uyu munsi. Oh my god, kadutangire. Muraho neza, ni Prince of Man muri Quickhomes Rwanda, and uyu munsi mbereye hano ku Irebero aho nje kubereka iyi villa nziza iri inyuma yanjye. Ni inzu nziza pe ifite utuntu twinshi twiza, ifite utuntu twinshi turyoheye amaso, ndetse turi modern ku nzu z'iki gihe. Reka dutangire mbere kuko iteye. Iyi nzu yubatse mu kibanza cya metero kare 300, ikaba ari inzu igizwe n'ibyumba 4, toilette 3, ofisi, amabaraza meza cyane, ndetse iri ku isoko kuri $320,000 cyangwa se $225,000 by'amadolari. Iyi nzu iraryoshye, ifite utuntu twinshi. Duhera kuri parking, dufite parking y'imodoka ebyiri ikavarinze neza, kuko iyi nzu ruguru y'umuhanda, no kuvuga bacukuye mu butaka neza kugira baringanize n'umuhanda, bizakorohere kuba waparika utarinze uterera. Dufite imyanya ibiri igizwe n'aya mapave meza, n'amapave afitemo utuntu tw'utuzeru ku buryo bazateramo ibyatsi uvuga bikivanga n'amapave ku buryo bisa neza cyane. Ku ruhande tuhafite izi fondation zizengurutse impande zose, zigizwe n'amabuye meza ndetse aconze mu buryo bugaragarira ijisho neza cyane, bikwereka abantu batari guta umwanya mu kubaka ibyawe. Gusa nanone iyi nzu pe iraryoshye, ifite amabara makeya, ifite amatara meza, ifite designs ziryoheye ijisho n'ibintu byinshi byo kureba. Kuzamuka ngo tuyigereho dukoresha izi escalier aho zikugeza kuri uyu mwanya. Ni umwanya turebeye tugahera kuri uruhande mwiza, kuko ugizwe n'amamateriel menshi meza, utu covered balconies, cantilever, amatara meza ya LED, amavaze ya decoration, imbaho za kalite za muvura ku rugi runini turarebaho mu kanya, jardin zizengurutse inzu, gukomeza no kugira hari inyuma mu gikari aho dufite annex igizwe n'icyumba cy'umukozi, douche na toilette, ndetse n'igikoni n'ikigega cy'amazi cya litiro 5,000. Reka turebe no kuri uruhande rwo hirya aho dusanga iri baraza rinini rifunguka kuri salon. No kuvuga dufite salon hano, tukagira n'iyi salon yo hanze ndayiberekaho mu kanya, ariko kandi uyu mwanya usa neza. Tukagira kandi n'uyu mwanya mwiza wa jardin wuzuzanya neza cyane n'uyu mwanya wo kwicaraho hano hanze, aho rwose ibi biti n'iki gikuta bitanga privacy ku buryo ushobora kwicara hano, privacy no bwisanzure, ukicara hano mu mahumbezi ya Rebero nta kibazo. Reka twinjire turebe ibigize iyi nzu uko biteye. In the stillness somewhere above, the city lights, you're falling in love. Kwinjira mu nzu ni uyu muryango munini, mu cyongereza witwa pivot door. Ni munini pe, reba ukuntu ungana, ukoze muri muvura. Abazi imbaho mu minsi muvura irahenze pe, ngahe baze uguha umuryango ungana gutya. Ni kinini, ni cyiza, ni kinini cyumvikana n'igikire, ariko kandi kikaduha ikaze muri iyi nzira itwinjizamo. Twagera hano akaba ariho tubona ko salon yacu, salle à manger n'igikoni birafunguye. Duhereye hano muri salon aho dufite aya makaro meza atanyerera hano hasi, gypsum hejuru, amatara menshi n'ishandaliye nziza hano, ndetse n'ibikwereka attention to detail. Utu detail twose twaba amaprize, ama interrupteur, yose ni umukara kugira ngo agire ya sense ya uniformité. Ariko kandi iyi salon ikaba ifunguka neza cyane kuri uyu mwanya wo hanze, kuri iri baraza ryo hanze. Imiryango yose n'amadirishya y'inzu ni aluminium, so iri baraza na salon byinjiranamo neza ku buryo ushobora gushyira umwanya umwe wo kwicara hano hanze, dukawushyira muri salon, byose bikaba rwose bibanye neza. Ikindi uyu mwanya nawo kugira ngo complete bawuhaye agakuta keza ka accent, n'agakuta gasa neza kubakishije amakaro asa nk'imbaho hano, ndetse mo hagati bakoteresha ibara ry'umukara, ndetse no hano hejuru tukagira gypsum ifite aya matara atandukanye kandi meza ya LED akoze utu design dutandukanye. Tugenda tuyabona ahantu henshi hatandukanye. Kadukomeze kuri rya baraza tugaca muri salon, tugera mu mwanya wo kuriramo. Ikibimbira nta kindi nuko hano hari itara. Iri tara niryo bashyizeho kugira ngo ameza
ababona neza. Dufite uyu mwanya munini rwose wo guterekamo ameza yo kuriramo, ariko kandi nawo ufite ubuhumekero ko ku ruhande tuhafite uyu muryango ukoze muri aluminium nawo usohoka ujya ku ruhande. Ikindi kintu, amadirishya n'imiryango yose ifite aka gafire. Aka ni agafire ko kugira ngo niba ari nijoro ushaka umwuka mwiza ntugire ikibazo cy'imibu biragusanga aho uri, ahubwo ushobora gufungura umuryango ugashyiraho kariya kantu k'akamusitikeri, yaba hano yaba kuri salo, ukaba ufite umwuka mwiza, ariko kandi iby'imibu n'izindi insectes ziri hanze. Katurebe umwanya w'igikoni. Nubwo ibintu nari nabivuze, iyi nzira cyari kubakwa iri kubura utuntu dukeya. Utwo rero ni nk'iki gikoni kiri open ariko kirabura utubati, kuko uyu mwanya rwose mu cyumweru gitaha tuzaba twagezemo, turi muri gahunda nuko gusa bakiri kudukoresha, ariko iki nicyo gikoni kirafunguye kikajya kuri wa mwanya wo kuriramo tumaze kureba. Urabona ko utuntu twose dukenewe, yaba amaprize, yaba aho bazashyira za lavabo, iri dirishya rirafunguka ndetse rikaba ari ryo kugira ngo igikoni kigire umwuka mwiza, ariko nanone rero navugaga naho tukagira ka gafire kugira ngo umwuka usohoke, ariko ibyo udashaka bigume hanze. Tukagira prize zihagije ku buryo aho gushyira ishyiga, aho gushyira frigo byose bihari. Gusa si ibyo gusa, kuko dufite na stock. Ikaba ari iyi ngiyi stock yacu. Mbere yuko tuyinjiramo, imiryango yose y'iyi nzu ni muvura nziza cyane. Reba n'umuryango wa stock ntabwo bawusondetse, ni muvura. Turagenda tubona imiryango n'ingi ahantu hose. Iyi rero niyo stock bakoresheje umwanya wo munsi escalier, bose baraza abariyo bagira stock ku buryo bashyiramo ibintu byinshi bihagije, ngira ngo ni akadetaye keza kandi gafasha ukudapfusha umwanya ubusa. Hariya naho tukagira umuryango ujya mu gikari. Katwikomereze. Iyi floor igizwe na salon, salamage n'igikoni n'ibindi tumaze kureba, ariko kandi dufite icyumba office, tukagira na toilette isangiwe hano hasi. Kaduhere kuri office. Ikaba ari iyi ngiyi, ntabwo ari umwanya munini cyane, ni office ntoya yo mu rugo, ariko kandi irahagije. Ifite idirishya riri hano ku ruhande ku buryo ugira ubuhumekero buhagije, ukagira ka office ko gucapiramo akazi wibereye mu rugo. Kadukomeze. Uyu muryango nawo rero ukatuzana utugeza mu cyumba cya mbere. Murebe ishusho y'icyumba cya mbere. Ibyumba ni binini, birahagije, ndetse bifite ibara ryiza ry'umweru. Umweru burya detaye twa black. Prize zose ni marque ya Legrand, abayizi yose ni marque nziza, kuko ibyo bikoresho bikomeye, ni ibintu byiza dufite hano. Tukagira uyu mwanya wakonsoma neza, queen size bed yakwiramo hano nta kibazo. Amatara agera kuri 5 ndetse n'iri rinini rigaragaza ubwiza bw'ahangaha, ndetse tukagira n'iri dirishya riri ku ruhande rikozwe muri aluminium, rifite aka net ku buryo nijoro wafungura. Dufite ruvaze hejuru ku buryo umwuka ukonje mwiza ugumya kwinjira mu nzu. Mbese iki cyumba kiruzuye, ariko kandi dushe yacyo iri hanze. Reka nyibereke. Dushe ikaba ari iyi ngiyi. Uyu nawo undi mwanya mwiza cyane. Nakunze ukuntu bakoresheje amakaro atandukanye nayo twari turi kureba, afitemo agatanki kijimye, ariko kandi nazanamo akarema ka LED hano, kuko aka kantu bakubatse kokiyemo ko guterekaho amasabune n'ibindi. Ariko kandi uyu mwanya wose mbere ukuntu ungana, ni umwanya wo kogeramo, device nziza hano. Tukagira toilette kuri ruhande, nk'uko nababwiye utuntu dutegereje kuba installed. Harimo na vanity cyangwa se lavabo kuri uru ruhande n'umwanya w'ibirwari, ndetse n'akandi kantu gato. Hano hari na prize, kuko umuntu atekereza ko abagabo bakeneye kogosha ubwanwa, abagore bakeneye kumutsa imisatsi, basize prize ku ruhande itandukanye yo kugira ngo ucomeke bya bikoresho byose ukeneye. Iyi niyo dushe hano hasi, ikoreshwa n'abashyitsi ndetse na kino cyumba ndetse na office. Kadukomeze hejuru turi ibindi bihari. Izi esikariye zikatugeza kuri iyi landing, aho dusanga ibyumba 3 na toilette 2. Again, hari utuntu tukiri gukorwa. Urabona ko hano haracyaburaho balcon zo kugira ngo abantu badasimbagurika. Reka turebe ibyumba uko biteye. Iki kikaba icyumba cya mbere. Murabibona neza ko ibi byumba by'iyi nzu ni binini bya hatari. Reba ubunini bw'iki cyumba ukuntu bungana. Kuba giteye irangi ry'umweru biguha flexibility zo kuyikoresha uko ushaka, ariko kandi dufite prize ku mutwe w'igitanda hano, itara rinini ndetse n'amatara ane yandi aryunganiye.
tukagira umwanya uhagije. Hano hashyira igitanda na king size bed yahakwira, tukagira metero zigera kuri 4 kugira ngo zagere kuri iki gikuta kindi, no kuvuga n'umwanya wo gushyiramo akabati ko mu cyumba nawe urahari, ndetse tukagira n'iri dirishya rinini riguha urumuri mu cyumba, ruteruvazi ku buryo ugira umwuka uhagije, ndetse rwose ryanafunguka rikagira n'agafire ku buryo ugumye ukagira ugatura neza, ukaba umeze neza mu cyumba cyawe. Katurebe ikindi cyumba. Ikindi cyumba nacyo kikaba iki ngiki. Urabona ko ishusho ni imwe muri iyi nzu ifite ibyumba binini pe. Iki cyo kiruta kiriya tumaze kureba ko gifite metero 4 kuri 3 n'igice. Aha ni umutwe w'igitanda, hakwira king size bed nta kibazo rwose. Dufite idirishya rizana urumuri rwinshi hariya ku ruhande, tukagira n'uyu mwanya wose aho washyira utubati two mu cyumba cyawe. Murabona ko iki ari icyumba cyuzuye kandi kinini. Nk'uko nababwiye, ibi byumba uko ari bibiri bisangira dushe. Reka nayo tuyirebe. Iyo dushe ikaba ari iyi ngiyi. Again, ntabwo ari kwa kundi abantu basondeka dushe iruzuye. Aka kanishi nagakunze cyane, n'aka kakasa karimo kitara, tukagira uyu mwanya wo kogeramo. Ariko kandi reba urugendo ndi gukora aha hose ndi muri dushe. Nukuvuga ushatse ushobora no kugera ugatera undi mwanya w'amazi n'ahangaha, abantu babiri bakaba bakongeramo icyarimwe. Iyi dushe ni nini pe kandi irahagije. Tukagira umwanya wa toilette hano hagati, ndetse na vanity n'isigaje kwestarwamo hano. Amakaro ni meza, tuntu twose turaryoshye muri izi dushe. Hasigaye icyumba kimwe, ni icyumba gikuru. Reka turebe nacyo uko giteye. Icyumba gikuru kikaba ari iki ngiki. Uzi akantu karenze inyuma ya kamera niho hari view ya mbere nziza, kuko ukinjira mu cyumba uhita ureba mu mujyi. Ariko reka twikomereze. Dufite uyu mwanya wose w'icyumba cyo kuraramo. Murebe ukuntu uyu mwanya ungana. Kuva hano kugera hariya harimo metero 4, kuva hano kugera hariya harimo metero 3 n'igice, kandi uwo ni umwanya w'igitanda gusa. Dufite plugs, utuntu two gucana amatara iruhande rw'igitanda, ndetse no kuri uru ruhande tukagira imyanya yo gucomekaho televiziyo igihe waba uyishaka. Kuri uru ruhande tukagira umuryango slidinga munini wa aluminium utuma ugira urumuri rwinshi. Murabona ko meze nkaho mpagaze hanze rwose. Ariko nanone twagaruka kuri uru ruhande, akaba ariho dusanga umwanya wa garderobe, kuko aha hose naho batsigiye urwambariro, ku buryo ushaka gushyira garderobe aho kurara fine wabikora, ariko bagusigiye ahari specific ho kubikorera, kandi naho hafite idirishya ku buryo hataba hari stiff, ufite umwuka n'ubuhumekero. Ndetse n'uyu mwanya wa dushe ufite byose ukeneye. Ko dufite dushe, umwanya wo kogeramo hano ku ruhande, kaga shampooish keza kabasitaye, tukagira toilette kuri uru ruhande, ndetse nanone haracyabura amaravabo. Ariko ikintu dushobora kurebera hano nuko imyanya yateguwe gusohokeramo amazi ni 2, ukuvuga ravabo zizajyaho ni 2, ku buryo madamu na pabuja baba bafite amabasineti yabo. Tukagira none idirishya ryo kugira ngo ugire umwuka mwiza muri iyi dushe. Again, amakaro ni meza, utuntu twose turi muri izi dushe rwose turaryoshye. Iki cyumba gifite ibaraza rya rurangiza. Katujye kurireba. Tukaba turigeraho duciye muri iyi miryango slidinga, ariko noneho iri baraza rifite view nziza, kuko buryo uvuga irebero, ibi niryo rebero uvuga. Irebero rwose ureba mu mujyi hariya imbere. Ariko kandi ntabwo wagira view nziza nk'iyi ngiyi uyigumanire wenyine. Uwubatse inzu yatekereje ko rwose n'abatuye hano, abashyitsi bazagira umwanya wo kuryoherwa iyi view, maze atanga ibaraza ringana gutya ryiza, rikwereka quartier nziza utuyemo, rebero n'ubakire, no kugira ngo namwe mubashe kuba mwanezerwa. Iri baraza nanone ni za view dufite hano hepfo. Ariko kandi kuki ugomba guhitamo rebero nk'ahantu watura? Buriya rebero ni heza byatari, kubera ko ni hagati na hagati. Kuva hano ujya mu mujyi rwagati ni hagati y'iminota 15 na 20 utwaye imodoka. Kuva hano ujya kuri convention center naho ni iminota nka 20 utwaye imodoka. Kujya ku kibuga cy'indege ntabwo irinda 25 ujyayo. Kuri golfe ni 20, kuri King Faisal kwivuza ni 20. Mbese uri minota 20 y'ahantu hose washaka. Yaba DMC ni minota 10, kureba filime kuri Canal Olympia ni minota 5, kujya guhaha kuri Sawa City hano ruguru ni minota 3, kujya kuryoshya kuri Rustica hano iruhande ni minota 1 wonyine, kuko uri ahantu hagati, uri ahantu heza. Abana kwiga nabyo tubivugeho,
baba biga Nyarutarama, baba biga Kibagabaga, baba biga École Française, ni hano hafi. Ni ukuvuga icyiza cya Rebero, utuye ahantu hagati na hagati, ufite ibyo ukeneye byose mu minota itagera kuri 20 kandi ahantu heza. Niyo mpamvu ni quartier nziza kandi ibyo byongera agaciro iyi nzu turi kubereka uyu munsi, kuko bituma ubona impamvu yo gutura ahantu heza hatari ambuteyage, ahantu heza hari abaturanyi beza, ahantu heza hari umutekano w'ibyawe n'abawe. Akaba ari ahangaha nsoreje episode nari mbafitiye uyu munsi, bibutse twari turi hano ku Irebero, ahantu heza haryoshye. Ndi kubereka inzu ifite ibyumba 4, toilette 3, ifite office, kagira n'utuntu turyoshye hirya no hino muri iyo nzu. Inzu y'ubwayo ni villa nziza iri hano, yubatse mu buryo bugezweho, yubakanye urukundo ndetse yubakanye utuntu twiza cyane. Kuri miliyoni 320 iyi nzu ikaba yaba iyawe uyu munsi. Duhamagare kuri 0788 44 18 44 tuyigutembereze, uyisure, urebe ibyiza byayo. Ariko kandi 76% y'abantu bareba ino channel yacu ntago basubscribinze. Nimusubscribinge tujye tubagezaho amazu nk'aya ngaya, murebe ibyiza biri i Kigali. Yari Prince of Man muri Kwicom Rwanda, naho utaha.